Ngachaga turabwenge mu karere ka Kamonyi niho koperative abadatezuka ba Kamonyi ikorera ibikorwa by'ubuhinzi ku buso bwa hegitari 30 kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa 12 buri mwaka. Abahinga muri iki gishanga bahora mu mirimo itandukanye nta kuruka kubaho. Ahasaruye ibigori ubu hari imboga z'ubwoko butandukanye cyane inturyi. Nubwo nkubwira ngo nabadatezuka nge numva nayihanira ikirisitu rya dukorana umurava. Dukorana umurava ku isezo y'ibigori, isezo y'ibigori ikagenda neza, tugakorana umurava ku isezo y'imboga ikagenda neza, twese tukunguka. Urabona nubwo nshaje ndi umukecuru, urabona ko ndi umukecuru ukeye. Mfite imyaka 37. Dukorera amasiporo, turaza tugakora, mu gitondo tukaza twirukanka dusiganwa, tugahinga, saa sita tugataha dusiganwa, tugakaraba, tukihagera, tukaryama, tukabaguma mu rugo. Oya nzasarura ejo. Ariko iyo nsaruye mba numva nta kibazo rwose. Ibihumbi nka 50 byanjye mba bifite nta kibazo. Iyo ibintu bimeze neza, umuturage ashobora kubona ibihumbi 10 ku biro 50 by'intoryi. Ariko ubu barimo kugurisha intoryi ku mafaranga ibihumbi 7 ku biro 50. Ni mu gihe iyo umuturage ahinze neza ibigori kuri R5 abona ibihumbi 400, yahinga intoryi akabona ibihumbi 300 mu gihembwe. Nubwo bashishikaye mu mirimo y'ubuhinzi, niko bagerageza no kwirinda COVID-19. Mu baturage basaga 400 bahinga muri iki gishanga cya Gacurabwenge, nta uragaragara kubaho COVID-19. Gutegura ihinga turitegura twaragiranye amasezerano n'umuguzi. Ariko ubu buhinzi bw'imboga niyo mpamvu bihinduka. Ibigori byo ntibihinduka ku giciro tuba tugifite, ariko ubuhinzi bw'imboga birahinduka kuko nta masezerano tugirana n'aba baguzi. Ahubwo ku isoko bwa kera imeze, hari igihe uriya mufuka ugera kuri 10 ku 10, hari igihe umanuka nk'ejo byari 8, ariko uyu munsi byabaye 7. Abakeneye umusaruro w'aba bahinzi babasanga mu mirima, nabo bakawujyana ku isoko cyane mu mujyi wa Kigali. Amafaranga abantu turazinduka tukoherezanya ku matelefoni, barambye ati ndashaka imifuka iyi n'iyi, yaba ari 5 nkayohereza kuri telefoni, nkayohereza kuri moto, ubwo ngubwo nawe akaza kunsunikira amafaranga kuri telefoni. Ubuhinzi bufite agaciro, si bwo budutunze se. Mama Bernadette Kanakuze ni umubikira ushinzwe icungamutungo mu kigo cy'ishuri cya Lycée Notre Dame de Cito. Duhuye nawe avuye gushaka ibiribwa by'abanyeshuri mu karere ka Kamonyi. Kugeza ubu ibyo twifuza byose bitugezaho, ibijumba, ibirayi, inyama, amagi, uretse imboga tujya kwizanira hariya Nyabugogo, cyangwa se imwe na bimwe twaba tubifite kuri iriya sambu yacu nyine, buri wa gatatu tujyayo tukajya kubizana. Ubuhinzi bufite agaciro, si bwo budutunze se. N'abakozi bo mu biro cyangwa se abakozi bo kwa muganga, abo barimu, abo bose mbese bakoresha imitwe badakoresha amaboko, ibyo byose bakeneye kurya. Kuva COVID-19 yagera mu Rwanda, umusaruro w'ubuhinzi ntiwigeze uhungabana, ahubwo wariyongereye bitewe n'uko umuhinzi atigeze ashyira isuka hasi, arihaza ndetse asagurira n'isoko. Ibi binagaragarira mu mibare y'ikigo cy'ibarurishamibare, aho mu gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka 2021 ubuhinzi bwazamutse ku kigero cya 7%, ndetse bugira uruhare ku musaruro mbumbe w'igihugu rungana na 27%. Minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi Dr. Mukeshimana Geraldine asaba abahinzi kudacogora ku murimo bakora, ari nako birinda COVID-19. Abahinzi bagiye bagaragaza gukora neza cyane muri uyu mwaka n'uwawubanjirije wa COVID, babasha kubona ibibatunga ndetse n'ibitunga igihugu. Turabashishikariza yuko ubwo bwirinzi bagize ariko no kugumya kongera umusaruro birakenewe, kubera yuko buriya mu buvuzi bavuga yuko umuti wa mbere ni ibiryo. Ntabwo rero twahangana n'icyorezo cya COVID ngo tunahangane n'icyorezo cyo kubura ibiryo. Turabakangurira rero yuko bakomeza ubwirinzi, ubundi birinze neza ntaho bahurira na COVID. Abahinzi bashishikarizwa kwitabira igikorwa cyo kwiyandikisha muri gahunda ya Smart Nkunganire, kuko bifasha mu igenamigambi rijyanye no kumenya ifumbire n'imbuto bikenewe mu baturage. Iyo biyandikisha ubundi bashyiramo indangamuntu yabo, bagashyiramo ubutaka bazahinga n'igihingwa bazahinga, ariko turanabasaba gushyiramo inimero y'icyemezo cy'ubutaka twita UPI number. Impamvu yabyo ni uko birabafasha cyane, bituma tumenya ngo ubutaka umuntu afite
azahinga bungana iki noneho bigatuma yabona inyongera musaruro zibukwiye. Hari igihe tujya tubona yuko hari abantu badakunda gutanga uwo mubare nk'abantu batisha cyangwa bakodesha bakavuga bati ubutaka si ubwanjye, ubutaka bwaba ubwawe cyangwa atari ubwawe iyo nimero ibukenewe. Abahinzi n'aborozi kandi bashishikarizwa kwirinda COVID-19 igihe bageze umusaruro wabo ku isoko, cyane aborozi bagemura amata yabo ku makusanyirizo. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, mu karere ka Kamonyi.